birashoboka ko waba utamuzi, birashoboka ko kandi amazina ye nayo waba utayazi, ariko reka nkwibutse ko uyu nguyu ni umugabo wamenyekanye cyane mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. nta wundi rero ni Theo bose babireba cyangwa se Uwiringiyimana Theogene. ushobora kuba utamuzi ariko indirimbo ze zamamaye kumurusha nazo ushobora kuba uzizi, harimo Ikigeragezo, bose babireba ndetse n'izindi zitandukanye wagiye umumenye. uyu nguyu rero ni Uwiringiyimana Theogene, umugabo wanditse amateka akomeye cyane, ariko ushobora kuba utaruzi ko uyu nguyu Uwiringiyimana Theogene nyine yabaye icyamamare, ariko yarabanje kunyura mu buzima bukomeye kandi bubi. niyo mpamvu rero natwe hano kuri Fame History uyu munsi tugiye kukugezaho amateka ya Uwiringiyimana Theogene bose babireba. reka nkubwire ngo banza ukande subscribe niba utarabikora, kubera ko ibiganiro byiza bicukumbuye bikunyuraho. banza ukande subscribe maze nanjye ngaruke mu kanya nkubwira amateka yagiye aranga Uwiringiyimana Theogene bose babireba. reka nkubwire ko nubwo bitari byoroshye twakoze uko dushoboye maze tugushakira amakuru, amateka atandukanye y'uyu munyabigwi nyine wamenyekanye mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, Theo bose babireba. uyu nguyu amazina yiswe n'ababyeyi ni Uwiringiyimana Theogene, yavukiye hariya mu ntara y'Iburasirazuba ahazwi nk'Ikibungo. ubu ngubu ni mu karere ka Ngoma. yavutse mu mwaka w'1980. Theo rero yavutse yisanga abana na mama we, ariko mu buhamya agenda atanga avuga ko yavukiye nyine mu muryango utishoboye, kubera ko ngo n'ibyo yasanze mu rugo bimwe na bimwe ari we yagiye abigiramo uruhare kugira ngo abashe kuba yabona mu rugo hari n'ibikoresho bikoreshwa mu rugo nyine byari bihari. nta base tugira mbona mu rugo, ntako gatara kagatadoba, nta gikopo, ubwo ntubaze isafuriya cyangwa isaha. kugira ngo rero bize kugenda neza umuntu yumve ngo iyo myaka yose urasanga nyine nta mpinduka yarimo. ibyo ni njye wabyiguriye ngiye gusunika ingorofani mu isoko. iryo soko riracyabaho, riracyitwa uko ryitwaga aho bita Kabarondo. Uwiringiyimana Theogene rero yakomeje kuba mu buzima bubi bugoranye we na mama we, ariko ubwo yagiraga imyaka 7 uyu nguyu nyine ngo yaje kujyanwa ku ishuri nyine hariya i Kabarondo. ariko ngo ibingibi ntabwo byari byoroshye, kubera ko rimwe na rimwe ku ishuri ntiyajyagayo, ahubwo yafataga umwanya maze akajyana na mama we gushaka nyine ibyo barya mu biraka. avuga ko bari bafite abaturanyi basa nkaho bifashije. ibingibi rero ngo bigatuma ishuri arireka maze akajyana na mama we guhinga nyine aho babaga barakodesheje imirima. Theo rero mu kiganiro yagiriye kuri channel ya Go TV show yatangaje ko ubukene nyine bwatumaga abo muri quartier babanga. ibingibi ngo byanatumye ubwo nyine uyu nguyu Uwiringiyimana Theogene yajyaga kubatizwa, ibi ngo byatumye abura umubyeyi umubyara muri batisimu. ibi ngo byatumye mama we nyine ajya gutakamba mu baturanyi, maze ngo babasaba ko bajya kubakorera imirimo itandukanye kugira ngo nyine uyu nguyu Theo abashe kujya kubatizwa abone umubyara. ibingibi ngo byatumye nyine biyemeza kuba bajya guhingira abaturanyi, hanyuma ngo babasaba ko igihe cyo kubatizwa cyazagera Theo nyine yaramaze kurangiza guhinga icyo gipatane yari yarahawe. Theo rero avuga ko ubwo igihe cyo kujya kubatizwa cyageraga nabwo nyine ngo imyenda yo kwambara yabaye ikibazo, kuko ngo yajyanye imyenda icikaguritse n'udukweto yahawe n'umuturanyi. ibingibi rero ngo byanatumye ubwo yageraga muri kiliziya agiye guhabwa ububatisimu, byatumye nyine nabwo ngo agenda yinubwa n'abo babaga bicaranye bavuga ko atameze neza. ibingibi ni byagiye bituma nyine uyu nguyu Theo Uwiringiyimana akomeza kugenda nyine ababazwa n'ubuzima.
uyu mugabo rero Uwiringiyimana Theogene avuga ko ubwo yari afite imyaka 8 mama we nyine ngo yaje kumukurikiza abandi bana babiri, ariko ngo ibingibi nabyo ngo byagendaga biterwa n'ubusinzi nyine bukabije bw'uyu mubyeyi we, kubera ko ngo ubwo yahabwaga amafaranga ibingibi nyine ngo byatumaga ahita yigira mu nzoga. Ibingibi rero ari nabyo nyine Theogene yemeza ko byatumaga bakomeza kugira ubukene hano mu rugo iwabo. Mu biganiro bitandukanye uyu mugabo yagiye akorera ku ma YouTube channel agiye atandukanye, yagiye atangaza ko ubukene nyine bukabije bwatumye hano mu muryango iwabo harimo n'uwishwe n'inzara. Ibaze nawe, avuga ko rero umwana muto nyine ngo yaje kunanirwa n'imibereho cyangwa se imirire mibi babagamo, hanyuma ngo inzara nyine iza kumutagangaza, ibintu byanatumye nyine uyu murumuna we maze ahasiga ubuzima baramushyingura. Theo rero avuga ko nyuma y'urupfu rw'uyu muvandimwe wabo ngo mushiki we nawe umukurikira nawe yaragiye kwicwa n'inzara, ariko ngo abaturanyi nyine babona ko ibintu bikaze maze sha barabagoboka ngo babaha ibyo kurya. Kuva ubwo rero Uwiringiyimana Theogene yakomeje kugenda abona ko abaturanyi bamwe na bamwe ngo atari beza, kubera ko bamwe nyine ngo babahaga urw'amenyo ntibite ko n'inzara ibamereye nabi. Abanyarwanda rero baca umugani mu kinyarwanda bagira bati aho umutindi yanitse ntiriva. Uyu nguyu rero ngo yaje kubura umubyeyi we mama we, ibintu ngo byatumye akomeza kubaho nabisha mu buzima butoroshye. Ibingibi ngo byatumye nyine Uwiringiyimana Theogene ava nyine iwabo mu ntara maze ngo yerekeza mu mujyi wa Kigali, ariko kugera nyine mu mujyi wa Kigali nabwo ubuzima ngo ntibwakomeje kumubera bwiza, kuko ngo ibintu yari yiteze nyine azasanga i Kigali ngo byakomeje kwanga. Ibingibi byatumye nyine Uwiringiyimana Theogene yisubirira nyine hariya iwabo mu ntara. Muri 2007 rero kankubwire ko uyu nguyu Uwiringiyimana Theogene nibwo yagarutse nyine hano i Kigali, hanyuma ngo ahita atangira kwinjira muri studio aho nyine yatangiye gukora indirimbo zirimo Kubita Utababarira. Iyi ngiyi ni indirimbo nyine yatumye ahita amenyekana, hanyuma ahita atangira no gukora ibitaramo bitandukanye mu nsengero nyine zitandukanye hano mu mujyi wa Kigali. Theo rero ngo ubwo yatangiraga kuririmba no kuba icyamamare, ahangaha yari yaramaze gushaka umugore. Avuga ko yabaga nyine mu nzu y'icyumba kimwe yishyuraga 4,000 n'umugore. Ibingibi nabyo ngo ni ibintu bitari byoroshye, kubera ko nyine yaririmbaga ariko nyine atemerewe kwishyuza. Amafaranga yabonaga mu ndirimbo ngo yakuraga nyine uburyo yagendaga acuruza amasede kugira ngo abashe kubona amafaranga amutunga we n'umuryango we. Theo rero Uwiringiyimana yakomeje kugenda aririmba indirimbo zitandukanye zakunzwe. Ibingibi ngo byatumye nyine yizerwa mu matorero n'amadini atandukanye. Ibingibi ngo bikamufasha kugenda atanga ibitaramo mu gihugu cyose. Ahangaha ngo niho nyine yatangiye no kugirira ubuzima bwiza, ku buryo nyine ngo n'inzu yabagamo itari imeze neza yaje nyine kuyivamo maze akajya mu nzu nziza we n'umugore we. Ahangaha ngo yaratangiye nyine kujya agenda yishyurwa mu bitaramo yagendaga akora, akabifatanya no kugenda agurisha amasede yariho indirimbo ze. Ahangaha naho nyine twagiye tumenya Uwiringiyimana Theogene nk'umuririmbyi waririmbaga indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Uyu mugabo rero yakomeje kugenda akora ibitaramo bitandukanye kugeza n'ubwo agiye mu bitaramo bitandukanye hanze y'igihugu. Uribuka neza ko uyu nguyu nyine yaje gukora ibitaramo bitandukanye mu Burundi ari kumwe n'umuhanzi rurangiranwa mu gihugu cya Tanzania, uwo nguwo nta wundi ni Roza Muhando. Ibingibi rero byatumye akomeza kuba icyamamare aramenyekana. Ariko reka nkubwire ko mu minsi yashize nyine uyu mugabo yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga asaba, avuga ko umugore we nyine asumbirijwe n'ubuzima kubera uburwayi. Bamwe bamuha urw'amenyo ariko nyine abandi baramugoboka
baca umugani mu kinyarwanda, ahari umugabo ntihapfa abandi. Reka nkubwire ko uyu mugabo nyine ubwo yagaraga ku mbuga nkoranyambaga, bamwe nyine barikanze bavuga ko nyine Uwiringiyimana Theogene yamamaye adakwiye gusabiriza, bamwe baramugoboka ariko nyine abandisha bamuha urw'amenyo. Ngayo nguko rero urumva ko nyine Uwiringiyimana Theogene ibyo nyine bitari byoroshye ubwo nyine yabyirukaga, nubwo nyine wamumenye nanjye nkamumenya, ariko urumva ko nyine ubuzima butari bworoshye. Ngayo nguko rero natwe reka dusoreze hano tukwibutsa kubana natwe mu biganiro byose tukugezaho. Reka twibutse ko ahangaha tukugezaho amateka y'abasitari n'ibyamamare. Wakoze kubana natwe, Imana ikurinde.